ko igikomeye nuko rubandi giye ko turwo rugo kandi urugo burya ni mu kirambi mu kinyarwanda ni na mitari yiriwe mu kirambi ici kirago kirago tuzi ko mu muco w'u Rwanda kuba hari ukubana umugabo n'umugore bo ntibabana ahubwo babanamo kandi abambariranye ubusa ntibambikana ubusa mwabizirikanye we kuki abambariranye ubusa muri iyi minsi barimo kwambikana ubusa yego kuki mubona ko mwabyimye amanyurane n'amahenerane aho kujya mu kirambi ngo mujye inama nange wange mwitinjisha anyita umuheto erega uko muturere niko tuzakura ibibazo murimo gutaka aha biraterwa n'imiryango itagifite ireme cyane urugo rutagifite ireme ese wumva ko naje hano kugira ngo mbe imashini yawe uhora bwizi usaba buri kanya watsa watsa uzimya watsa uzimya wewe nabwo ariko bigenda urugo rudaterwa urubariro ruragwa nta kindi cyore kirabura gihuza umugabo n'umugore atari kubaka urwo rugo muri ubwo buryo erega barongoranye ntibarungurirana aho yanyuze ntihacu urwango ahita anyuze se rurahacu ntawe shima ntawe umuco wacu shima ntawe imana y'u Rwanda ishima ntawe bakuru bashima abazima bacu batazima kwajya gutaranga iby'umuryango ku karubanda ubwo wishyize rero ku karubanda hamara ukubone urubanza rurabaye nta n'irindi genza cyaha rigihari hamura uburane rero ingorane nyinshi zinaba no muri za gatanya no mu makimbirane ashingiye ku mitungo kuba abantu ntacyo bafite kuba umwe yaragiye afite intumbero ko abarundi babivuga kintu agambiriye gusa ari ukuvuga ngo iriya kamera ya ntuza nange nzayikame iyo modoka ye zayigamane iriya nzu umushahara we iriki ubwo rero ntagiye kubaka ntariho udashinga ntabyina kuki ashaka kujya kubyina kandi adashinga muriho turiho tutariho wa muhungu wanjye wa mukobwa wagira ngo se ni umuntu yapfuye ahagaze nta mutima iyo nta mutima muzima ugambiriye iby'u Rwanda nta buntu buri muri wowe uburiho utariho ubupfuye uhagaze iyo uvuze ngo uburinganire uteshejwe kuvuga ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore ubuteje intambara itari ihari yego mu buhe buryo cyangwa nuko abantu baguhaye urugero ku mujyojyo n'ifuni biringanize ntabwo bishoboka kuko nubyegeranya urasanga hari igisumba ikindi cyane biraza kurangira uvunye rero na yasuka y'umujyojyo ngo ireshye n'ifuni cyangwa ufate ibintu by'ibyamvagara usudire kuri wa yafuni ngo ireshye n'umujyojyo kandi ntiri bube umujyojyo nyamujyojyo ubwo uzuza gukoze iki undi yarabivuze aravuga ngo uramutse ushatse yabivugiraga muri education mu bijyanye n'uburezi uramutse ushatse kugereranya ingona ifi yo mu mazi ukayiha ikizamini wenda ni igiki cyurira niwo mutareshya ariko mwajyaga kuzuzanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko umubereye hamwe nawe akubereye ahandi nishaka kuzana akavuyo mu miryango muri murangiza kandi nanone muze gutaka by'ubuhone ngwehe ngo imiryango ngurazimbiye ibibazo biri mu muryango uyu munsi wa none ubajije minisiteri y'umuryango ikintu barimo gukora kugira ngo bakemure ibibazo biri mu muryango bakubwira iki ntacyo bakubwira bakubwira iki se bose kubwira ko ari akateye niho ibintu bigeze imiryango y'iki gihe irimo ibibazo kandi ari uburyo bubi bwashyizweho buteje ingorane muri iyo miryango munjishi n'umuheto n'imyambi hari ikibazo tubonyemo ntacyo iyo ni symbolisme ni ukuvuga ibimenyetso ibirango ariko bifite icyo birengurizaho mu kinyarwanda rero turavuga iyo turagura ngo si gigi si giti igiti cyumvira umupfumu si nkoni bukoni
si miringa buringa sama baba baba sik sama sunzu busunzu nyogosho bifite icyo bire ngurizaho ni inkoni y'ubutware ni miringa y'imirinda ni mitsindo baba y'imitsindo ni amasunzu avuga ku isambu y'umuntu ari ibitekerezo bye nka ya mahembe y'inka dutega ni ubukungu tugendera mu bitekerezo byacu hanyuma injishi n'umuheto rero n'umugabo n'umugore kandi imyambi n'abana batavukira kubimbura mukoro batavukira kuraruka ahubwo guhamya intego y'u Rwanda wajyaga kubaka aricyo se hari ikibazo yajyaga kugira kandi muri iyo kirazira ariko haje kiriziya witonde twabivuze ije gukura iki kirazira murataka iki se ko mwayakiriye ko ariko gakiza mwabonye mwirata n'ubu ni muhame rero musarure ibyako gakiza mwabonye ariko abakurambere bari basenze ngo rutsindire umurozi uvuka ishyanga n'umwanzi wo mu kirambi bakorana hanyuma hari n'indi kirazira rero ivuga ko umuheto n'injishi nyine bidatandukanye ariko iyo byatandukanye rwa ruti warucana hariya ya njishi ntibikiri n'injishi ahubwo yabaye umugozi bawuhambiriza inkwi bakatwika bakagira gute bakajugunya ngo kuko umugabo watandukanye n'umugore aba ameze ariko uvuga atanya yarabyejeje cyane ariko n'amategeko yabyo cyane ari uburenganzira ariko yego ko muyirenze se nyine murambaje iki murambaje iki ariko uzasanga umwigisha w'irangamimerere hariya mu murenge mu kimuyobozi avuga ati aho kugira ngo mukubitane amafuni ibyo rwanda rumwe byari byiza ariko nshaka se nanarekera aho ngaho oya tubetse gupfundika nabazaga nti kuki muri societe nyarwanda umudamu avuga ikibazo cyangwa umugore umudamu se nimwe mu byica izo mvugo zanyu umudamu ni iki cyose se la dame umugore umugore agaramira umugabo yego umugabo ahigamira umugore injishi n'umuheto wumvishe ko ari indatandukanywa bigafora bigaforora bikarasa kandi bigahamya n'abana bafite umumaro batazahusha intego y'igihugu y'ababyeyi y'u Rwanda dala dame harimo iki ngo yesi yego se rero jyewe ngo umudamu wanjye umudamu wawe savindurwa umugore wanjye mva kandi mbwira iyo uvuze umudamu wanjye bireme iki njyewe iyo mvuze injishi yanjye wumvishe ko bijyana ku njishi n'umuheto kandi wumvishe icyo umuheto n'injishi bikora n'imyambi umudamu wanjye wowe bivuga iki bipfira mu mvugo mukoresha kuva none nzajya mvuga injishi kuva none sheri wanjye wavuze umukunzi umukunzi wavuze umukunzi wanjye niba mutarashakana aho mushakani wavuze injishi ko wumva bifite icyo bivuze wavuze umuheto ko wumva bifite icyo bivuze twatangire ku buringaniye n'ubwuzuzanye umutware yego ntabwo utware nawe utwarwe ariko n'umutware yemere kugirwa inama kuko natwara nk'ikirahu kitagirwa inama kidafite umutima rubandiza izamubona nk'ikirahu nyine kandi n'imana ntizamutinzaho nagira ngo yanze kugirwa inama wabyumvise yego koko mwabantu mwe bitwaye iki ko umugabo yita umugore we umutima w'urugo rwe umutima w'urugo rwe umutima w'urugo rwanjye reka turabifite no mu bahanzi mu ndirimbo zacu umutarutwa injishi yanjye nyir'urugo bene urugo abikambere cyane mbese abo mu rugo bariyo yewe reka mbaze nyir'urugo erega ibyaha si ibyanjye ari umugabo ubivuga kandi nukuze data bivuga nanjye ubu nikomeza cyane nukuze mbona data sogokuru sogokuruza bavuga injishi ingo z'uyu munsi nanone zirimo zirasenywa n'ikintu cyo kubyina amanyurane miscommunication kutumvana amahemerane ubwo se ushatse kuvuga iki di ngo iki ngo gusugize ngo ngo ubwo rero urashaka kuvuga yuko ngo none ukabikuririza kutumvana hanyuma
kumvana kwiyumvanamo niko ndirya gatanu yego hahandi umuhungu atangira kugenda yiyumva mu runaka yiyumva mu muryango we mukobwa nawe bikabuko hahandi uhamagara umuntu aho telefone ziziye yego ntuzapfa vuba uzi ko umpamagaye nange nari ngiye kugombagara vuga nk'abandi buti yatatabwa muri yombi hari kuba ari ikibazo gikomeye inde uwo mugabo bavuze biraha ku mudamu we umugore we ngewe ntabwo navuga ngo iyo adafungwa cyangwa yafungwa ahubwo iyo atabivuga nta kanyafuka kemerwa igihe runaka noneho umuntu akavuga atahapfuye ntazongere gupfa bagasubirana umwe avuga ko yafunzwe kubera mugenzi we uko mabyaje kubera iki nta kintu i Rwanda kigeze gitandukanya umugabo n'umugore ku buryo batasubirana nakubwiye aho yanyuze ntihanyura urwango igihe umwe muri bo yifuza ko batabana nuko utagifite umutima aramutse agaruye agatima k'i Rwanda aza agasubiza agati impembero wagira ngo erega nta wanga icyiza arakibura hanyuma rero muganga twari turi kubigarukaho mu kandi kanya turi kuvuga tuti ibisigaye biri mu Rwanda cyangwa se ni ku isi yose muri rusange turi kureba abagiye babyeza cyangwa se abagiye babigira bitagatifu kandi atari ibintu byari bikwiye ariko none tukareba ahantu biturukanye izina tukabona ko nyine abatagira abakuru igihugu kitagira ngo abakuru kirumbari indaru tugasanga abakuru bacu natwe rero hari ahantu bari kutuyobya reka twinjire mu ngo zino minsi abantu bari kuvuga yuko ziri gutera ibibazo cyane cyane muri sosiyete uhereye ku bingi biri mu rubyiruko urubyiruko nyine rutagira abantu bari kuruhana iyo urebye umubare munini w'abantu ndeshanye njyanganira n'abapapa cyangwa se ugakunda kumvumviza ibarimo mwebwe ubona iri jambo rivuga ngo uburinganire ugakunda kumva ndakumva ndakumva ibiri mu bantu bakavuga bati igihugu cyacu kirimo umutekano kirimo iterambere utari ku bagabo ntabwo ikintu kimwe nti umugabo rwose yahejejwe inyuma nkabyo ndi twavuga ngo umugore yahejejwe inyuma murabona mwebwe uburinganire nuko abantu babyumvise nabi mu bigereranije reka kibanze kiveho ntabwo umugore yigeze ahejejwe inyuma rwose yembi kubwiye inzobere mu by'umuco mateka mu kinyarwanda umugore niba yitwa mutima w'urugo umugore akaba ari mukamugwiza niwe ugwiza umuryango niwe Imana yahaye iyo migisha yego umugore mu butegetsi ubutegetsi bw'u Rwanda ubwo turahera ibwami niho ruvuka bukaba bwarayoborwaga n'umugabo uri kumwe n'abagore babiri nyina n'umugore we yego umugabe kazi n'umwami kazi yego kandi umugabe kazi akaba rutabo bombi uzi ko umugabe kazi yarushaga ijambo ntabwo ari ijambo kuko ntiyamuvugiramo ariko hanze inyuma aho ubutegetsi bucurirwa niwe umucura niwe umugira inama yo kumubwira ngo bigenda bityo iyi ngoma ya so yari imeze itya ugomba kuyikomeza utya ukayirinda ibi n'ibi ubwo se nindi uyoboye mwami kazi ariko mu cyubahiro agomba umwami mu cyubahiro agomba umwami kuko umwami ni igihugu ntushobora gutuka igihugu rero wabyumvise yego ibyo bintu rero burya jyewe nize imyaka yose namaze muri kaminuza niga ibyo kuvura ntabwo njyewe nize kuvurisha ikinini ntabwo nize kuvurisha urushinge ntabwo nize kuvurisha ikintu gifatika njye nize kuvura ibifatika mbivurishije ibidafatika ya myitwarire abantu bagize idasanzwe yego ya migirire abantu bagize idasanzwe njyewe ndashaka kukwereka ikiyitera yego mpfumure ngere muri kabitera imbere mu ntekerezo zawe imbere mu mwuka wawe muri mu mpfumu bwa kinyarwanda noneho hanyuma ariko reka ngaruke muri ibyo by'imitekerereze ngere muri kabitera mu ntekerezo zawe noneho nkuvurishe nanone kidafatika kitwa ijambo yego ijambo rirarema ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana rivura nk'ikinini ariko ijambo riri rishingura icumu cyane naza kuvuga bya bindi ngo rikura
ikimuki nicyo bavuga dishinga uri cumu ryasubije nkundi iwabo wabyumvise kandi uzi kuri cumu ryashinzwe kuba kuruba dukurikiye kuyanguza rishingura ntago byoroshye ariko jambo ribi bituma icumu rihitari nyinduka nk'akantu kumushumika ari karaho ngaho ubwo mvuriyemo n'abantu barimo gutaka ibibazo bijyanye n'imyubakire y'urugo ibi abanyarwanda bita gutera akabariro yego nimba babyise gutyo birakomeye kubera ko urugo nyine rudaterwa urwo rubariro ruragwa hariya n'izingiro ry'ubuzima yego ushobora gusanga rero bitagikunda iwanyu kubera ijambo ribi ryahavutse kubera indoro mbi kubera nacyo kindi banga ngo uruvuze umugore abanyarwanda bavuga ngo uruvuze umugore bivuga umuhoro niki se kiba cyabaye ni igihe nyine nta funi nta mujyojyo nta mujyojyo erega ifuni ifite umumaro wayo ariko n'umujyojyo ufite umumaro wayo ntabwo rero umujyojyo ubereyeho kubwira ifuni ngo ntacyo maze nta nubwo ifuni ubereyeho kubwira umujyojyo ngo nawe ntacyo maze kuko aho umujyojyo uhinga ifuni ntiyahahinga aho umujyojyo ubagara ifuni naho aho ifuni ibagara umujyojyo ntiwahabagara urahinga umujyojyo urahinga yego umujyojyo umujyojyo isuka isuka iri gushira oya isuka y'umva kandi nawe utangiye isuka ikiri yose niyo bita umujyojyo yego yego noneho rero ifuni ugenda kaba gatoya ariko n'akarenge gasigasira wa mubano bavuze ngo ifuni ibagara ubuntu n'akarenge kagenda gasesera naho inzira itari kigali imaze kunyangira ni ifuni sibyo ubwo wajya ukavuga ngo ifuni nta mumaro imaze yawumaze niba uzi ko icyo ushaka kurwanisha ifuni n'umujyojyo aho rero byapfiriye ni mu nyito burya kwita birakomeye yego ntabwo ari ugupfa kwita izina uko ubonye ibyo byanabaga mu banyarwanda baravugaga bakabyara umwana bakamwita bapfa kwita nyine ariko berekana ko byabayobeye kuko ubundi mu kinyarwanda ntabwo upfa kwita izina rirakomeye rero gufata icyo kintu ukacyita uburinganire wari uteje intambara idahari yego buriya se yego none se urashaka kuringaniza umujyojyo n'ifuni urumva byareshya ariko buri kintu cyose gifite umumaro wacyo wijya kubireshyesha rero fata ikintu cyose mu mwimerere wacyo ahubwo byuzuzanye yego niyo mpamvu rero njyewe navuze nk'inzobere mu by'imitekerereze mvuga nk'umupfumu mvuga nk'imandwa nkuru y'u rwanda ndamanura abantu bene imana ndababwira ngo nibakureho iyo miti ipfuye kuko izina rirarema niba ari izina ripfuye rizarema ibintu bipfuye ariko niba ari izina rizima rizarema ubuzima butazima kuraho uburinganire uzane ubwuzuzanye kandi ubu abantu ntibumve iki kintu mbabwiye ijambo rigeza gute rirarema izina wise umwana riramurema umwana n'umwita rwatangabo koko azakura ari umukogoto nta n'ingabo bazamukinga n'umwita rutanga rw'amaboko sogokuruza niko yari nanjye niko ndi biramurema azaba utanga amaboko utanga ubuzima urema abandi ugira ate yego n'umwita niyo saba azakura asa imana kumukomeza imana niyo nsaba yego nanjye ntivuga mu kiganiro niyo twagira n'ibizi imana n'ibizi byakomeye rero byakomeye we ntubizi wari wagombaga kubimenya aho ni nzapfa nzakira simbizi ni nk'akanyoni karitse ku nzira izina kuko kandi rikamurema ntibizi kandi umwe ari izina ategereje igisubizo ku mana nyine wiya ibyanjye imana ntibizi yego nicyo biba bivuze ntibize ntabwo uzi aho byavuye rero upfumu ruhamenye upfumu rero umupfumu yewe ibyanjye n'imana ibizi ihorere wa muntu ntibizi byakuyobeye ariko nyine nawe ubwo yishyize mu maboko y'imana biraruta ariko urumva ari mu manzaganya rero
uvuze ngo uburinganire yego uteshejwe kuvuga ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore ubuteje intambara itari hari yego mu buhe buryo cyangwa nuko abantu nabuhaye urugero ku mujyojo n'ifuni biringanize ntago bishoboka kuko nubyegeranya urasaga hari igisumba ikindi cyane biraza kurangira uvunye rero na yasuka y'umujyojo ngireshye n'ifuni cyangwa ufate ibintu by'ibyamvagara usudire kuri wa yafuni ngireshye n'umujyojo kandi ntiri bu umujyojo nyamujyojo ubwuzuza bukoze iki undi yarabivuze aravuga ngo uramutse ushatse yabivugiraga muri education mu bijyanye n'uburezi uramutse ushatse kugereranya ingona ifi yo mu mazi ukayiha ikizamini wenda ni igiki cyurira mu nyamaswa zo ku butaka inkende noneho ifi imvubu inkende n'ingona ukabiha ikizamini kimwe yuko mbese gutsinda ikizamini ari ukurira igiti inkende zagitsinda cyane noneho fata nanone bya bindi bijyane mu mazi uvuge ngo icyoga neza ntikirohame nicyo gitsinda ariko wagereranye wagerageje ibintu muri kamere katari akabyo wabicuritse rero wigerera umugabo mu mugore wigerera umugore mu mugabo icyakoze uko tubafite ni magirirane ninde atandukanywa ndaguha ingero zabyo duhere no kuri cya gitabo cy'inkomane twavugaga hariya kuri yanzu ya kinyarwanda igitabo cy'inkomane ntago kiri hejuru mu gasongero ni irebe ry'umuryango kiri hasi ariko kirazira kugikandagira mbere niyo mpamvu iyo tugiye mu nzu ya kinyarwanda dukuramo n'inkweto turakwetura haba harimo n'ibirago ariko ntiwakandagira igitabo cy'inkomane oya urakandagira isoko y'ubuzima bwawe icyemerewe guhagarara muri cya gitabo cy'inkomane ni kimwe cyonyine ni inkingi y'akanagazi kandi ayikubwiye iyo ariyo ni umugabo mu mugore iriya nkingi y'akanagazi ihagaze mu muryango kandi umuryango nakubwiye uwo ari wo ko ari igituburamuryango ko ari indibyara abakuru badukurikiye barabyumva nyine nibyo navuze babyumvise bahinnye bikaba kwa kundi bivuga ubungubu ntavugiye ahangaha ariko usimbuje za nyuguti wabona kwa kundi nakubwiye iyo nkingi niho ihagaze ni umugabo mu mugore cyane bikaba indatandukanywa kubera ko ufashe iriya nkingi ukayikura muri iriya rebe ry'umuryango inzu yagwa yabondamo ni ukuvuga ngo umugabo n'umugore batandukanye nta buzima bukiriho nta buzima bugihari byamaze gupfa byangiritse wabyumvise hanyuma dufite injishi n'umuheto mu kinyarwanda n'imyambi ndetse umugore burya ni injishi niyo mpamvu mvuga ngo njishi yanjye nawe akavuga ngo umuheto wanjye ibyo byombi ni indi atandukanywa kirazira kubangura umuheto kirazira kuvuna umuheto burya kuvuna umuheto ntabwo tubitutse ni ugupfusha umugabo ni ugupfusha umubyeyi w'umugabo warasaniraga urugo nicyo biba bivuze guca injishi n'indi udiriza umwana yoga cyane injishi yoga pfusha umugore cyangwa umubyeyi we w'umugore nyina nyabukwe oya nyina pfusha nyoko nabyo icyo bivuze ni icyoko cy'ubuzima bwawe icyoko aho wokoka ariko uyu mwana uzamubwira uti nyoko ariyo sha ati mbega ikigabo gitukana hano vuga mama wawe ariyo mama ni igifaransa mama wawe ubwo njyewe ni nkaho nabavuze mama wawe mama wawe umugizi uwanjye
ni ibintu by'urucurikirane by'ubuhone gusa. Urumva n'ururimi rwapfuye. Nuko rero aho wokoka nkuko imvura igira icyoko ikaba itagwa itageze icyoko cyane. Icyoko cyacu ni hariye bombogo. Iyo hataturutse imvura hano ku gisozi ntihagwa. Bivuze ngo rero nyoko atariho ntiwabaho. Isi ni isoko y'ubuzima bwawe. Rero umugore ninjishi nyina w'umuntu ninjishi kuko urazi ko injishi ijisha umuheto. Umuheto nakubwiye ko ari umugabo. Hanyuma injishi ni umugore. Bakanafora kandi bakarasa. Kandi iyo bafoye umenye ko bihita bimera nka yanzu ya Kinyarwanda. Ubona ko ari uruziga ariko rutwite. Bafora rero ubwo barafoye. Abo rero bafora gufora iyo bafoye bararasa n'umwambi bararasa bararasa umwambi bateye imbuto havukamo ubuzima n'umwana uvutse. Yego, umwambi rero burya akavuna imyambi ni gupfusha abantu. Ariko nibuke kurasa umwambi mu Kinyarwanda bakurikiye amagambo abiri nakubwiye agomba gusimbuzanywa rimwe rigasimbura irindi. Inyito, inyito mwitondere burya no mu Kinyarwanda. Niyo mpamvu haraga abantu badashinzwe ikindi kintu mu gihugu cyose keretse kwita abisi. Abisi bakita inka, bakita udusozi, bakita ikintu kigomba kwitwa n'umwana. Habaho umuhango wo kumwita izina, ntabwo ari bapfa kwita. Ntabwo rero ikintu cyari gikwiriye hari ari uburinganire. Uburinganire bwateje intambara itari ihari, turaza kuyigarukaho. Ariko ubwuzuzanye, injishi n'umuheto ni indatandukanywa. Hanyuma bagafora bakarasa kandi ntibarasa ngo bahushe intego mu Kinyarwanda kirazira cyane. Ndabyibuka data yajyaga ajyana kumasha, noneho rero tukarasa akabanza agafora akarasa ati dore rero umwambi ufite imyambi ibiri, nta n'umwe ugomba gupfa ubusa. Kirazira mu Kinyarwanda kimwe n'icumu, ntabwo ugenda ujomba icumu aho ubonye. Niyo mpamvu nabwiye urubyiruko yewe n'abakuru basigaye babyijandikamo, ntabwo ukina urongora. Oya, mujye mukina mu bindi ariko ntuvuga kintu urongorana. Ntabwo ukina ujomba icumu aho uribonye. Kuko icumu ni rimwe. Icumu rero kujya kuritera umunyarwanda ajya kuritera yabonye neza ko rigomba guhamya icyo yagamije. N'umwambi rero kuko iboneka bigoranye, yabonekaga bigoranye, wagombaga kurekura umwambi uzi neza ko ugomba guhamya cyane. Ngira ngo n'abarasa amasasu ubu ngubu niko bimeze, keretse kuba bavuga bati arahari igihugu kirabe, ariko ntabwo ari uko u Rwanda rutoza. Sibyo, si iby'u Rwanda cyane. Rero imyambi idahusha intego niba abana bafite uburere buruta ubuvuke cyane, ni ukuvuga batazigera babura uburere. Ubwo urugo rw'u Rwanda ntirubaye ruzima cyane. Hari ikibazo wumvise rufite ntacyo. Injishi yabwira umuheto iti rero wowe ruti rw'umuheto ntacyo umariye. Ese uruti rw'umuheto rwabwira injishi ngo ntacyo umariye? Oya, ntibishoboka cyane. Ni magirirane, magirirane dufite nayo mazina magirirane. Sogokuru yabyaye umwana, sogokuruza sogokuru mureka mbanze amwita magirirane. Magirirane arahari n'ubu mu bibungo bya Mukinga. Magirirane abantu n'abandi ni magirirane, abantu n'ibintu ni magirirane. No kuzuzanya cyane, none se kuzuzanya bigombera kuringanira. Oya, wowe ubu waje kundeba kuko urankeneye, nanjye ndakwitaba kuko ndagukeneye kugira ngo ubutumwa mvuga bugere kure aho ntabasha kugera binyuze ku gitangazamakuru cyawe. Nawe ubu ni inkuru washakaga. Si magirirane cyane. None uragomba kuza kwireshyeshya n'imandwa nkuru ngo nawe wabaye imandwa, cyangwa nanjye nireshyeshye n'umunyamakuru ngo nabaye umunyamakuru. Oya, turareshya. Ntabwo yagira ikitumarira. Ahubwo abarutanwa barutanirwa guteturana. Wabyumvise? Yego, abarutanwa mu Kinyarwanda barutanirwa guteturana. None wowe rero ufashe abantu bari magirirane uravuze uti rero noneho burya mumenye ko mungana.
turinde tungane se ngo bigende bite ahubwo ufite icyo rushindi akimbunusha kugira ngo amwuzuse udafite icyo afite akuzurizwa nundi erega nubuzima niko bumeze cyane hatabayeho imyanya hagati hano mu ntoki ntago twapfumbatana cyane gupfumbatana ntago byabaho kandi gupfumbatana kumugabo n'umugore uzi icyo bimaze nanjye ntago nyize ntago ndashaka da uzabyumva shaka kandi ni byiza cyane rero abapfumbatanye barasusurutanye barasusurutanye sibyo abasobekeranye gusobekerana hari umuntu se wabasha kubasobokora indasobokorwa ngo kuko umuheto n'injishi bibanze neza ntawabibangura kiranazira urumva ko ibyo bizira birindishijwe kirazira ariko izi zagatanye ubona zadutse uyu munsi wa none nuko rero nta funi nta mugejo nta njishi nta muheto nta mwambi ntaki byose niri niri yego uravuga nanjye nkavuga ntugire icyo uhoraho nanjye nakurega bakakuzirika yego ntugire ako nakavuye mu muryango nakavuye ese kandi biturutse ku kintu ijambo umuntu abyara umwana amubyariye mu bagome cyangwa rwikeko yagize wenda atari n'abagome akamwita mbarimo mbazi ku gasozi bose bikamenyekana ko yakije umuriro cyane ariko nanone niba kuko bamwangaga nabo bakabimenya ko yabimenye bagatinya wumvisha izina yise ko rifite icyo rikoze ku bantu ku gasozi niko rero iki kintu cyitwa uburinganire sinzi umuntu wagicuze hakwiye kuba habacurabwenge cyane hakwiye kuba hari isi abantu bakwiye kugaruka guhanuza bakareba ngo iki tukite iki nitukite iki bizarema iki ariko mu bwuzuzanye wumvishe ko mfitemo n'ingero nyinshi cyane noneho rero iyo utangiye kuvuga ngo ariko se nk'ubu ngubu utekereza uvuze ngo wenda perezida w'inteko ishinga amategeko ibyo dufite ubu ngubu uzi ko ari we wa kabiri ku mukuru w'igihugu ngo angana n'umukuru w'igihugu ibyo bintu birashoboka nta bihanga bibiri mu nkoni imwe tuzi ko tugomba kugira ijambo rihatse ibindi byose ry'umukuru nyine ni nayo mpamvu yitwa umukuru abandi ni abatware bagomba kumutwarira niba batamutwarira ngo batware mu mujyo we barabyina amanyurane igihugu ntaho cyagera ibyo uvuga ngo igihugu gifite umutekano kigize gute ni uko hari ijambo ry'umukuru ubona ibintu byadogereye buryo uzarebe n'amahirwe tugira y'ibintu byadogereye bikagira bite yavuze rimwe gusa imana tugira bijya ku murongo buriya aramutse avuze ntibijye ku murongo bikazamo akavuyo n'undi akavuga ngo ariko nawe ngo ibiki n'ibiki igihugu cyabaho kuki ibyo bintu mushaka kubigira mu rugo se kandi mu kinyarwanda umukuru w'umuryango umugabo ni umutambyi uhagarariye umwami mu rugo nk'uko umwami ahagarariye imana mu bantu nibwo uruhererekane niko bimeze hanyuma se mu ijuru aho bavuga ntabwo wundi ngo washatse kwigereranya n'imana ngo uvuge ati kuki njyewe ubwo ndavuga muri iyi myizerere mizanano kuki imana yagiye kurema itambwiye kandi ari njyewe nanjye rwose n'ijambo ryanjye niki imana iti ikavunirwa umuheto rero intambara iravuka mu ijuru kubera kwireshyeshya n'uwo mutareshya ariko mwajyaga kuzuzanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko umubereye hamwe nawe akubereye ahandi nishaka kuzana akavuyo mu miryango muri murangiza kandi nanone muze gutaka by'ubuhone ngo imiryango ngo urazimiye ibibazo biri mu muryango uyu munsi wa none ubajije minisiteri y'umuryango ikintu barimo gukora kugira ngo bakemure ibibazo biri mu muryango bakubwira iki ntacyo bakubwira bakubwira iki se baza kubwira ko ari akateye niho ibihe bigeze imiryango y'iki gihe irimo ibibazo kandi ari uburyo bubi bwashyizweho buteje ingorane muri iyo miryango
munjishi n'umuheto n'imyambi hari kibazo tubonyemo nacyo iyo ni symbolisme n'ukubiza ibimenyetso ibirango ariko bifite icyo birengurizaho mu kinyarwanda rero turavuga iyo turagura ngo si gigi si giti igiti cyumvira umupfumu si nkoni bukoni si miringa buringa sama baba bubaba si sama sunzu busunzu y'inyogosho bifite icyo birengurizaho ni nkoni y'ubutware ni miringa y'imirinda ni mitsindo baba y'imitsindo ni amasunzu avuga ku isambu y'umuntu ari ibitekerezo bye nka ya mahembe y'inka dutega ni ubukungu tugendera mu bitekerezo byacu hanyuma injishi n'umuheto rero ni umugabo n'umugore kandi imyambi n'abana batavukira kubimbura mukoro batavukira kuraruka ahubwo guhamya intego y'u Rwanda wajyaga kubaka ari cyose hari ikibazo yajyaga kugira kandi muri iyo kirazira ariko haje kiriziya witonde twabivuze ije gukura iki kirazira murataka iki se ko mwayakiriye ko ariko gakiza mwabonye mwirata n'ubu ni muhame rero musarure ibyako gakiza mwabonye ariko abakurambere bari basenze ngo rutsindire umurozi uvuka ishyanga n'umwanzi wo mu kirambi bakorana hanyuma hari n'indi kirazira rero ivuga ko umuheto n'injishi nyine bidatandukanye ariko iyo byatandukanye rwa ruti warucana hariya ya njishi ntibikiri n'injishi ahubwo yabaye umugozi bawuhambiriza inkwi bakatwika bakagira gute bakajugunya ngo kuko umugabo watandukanye n'umugore aba ameze ariko uvuga atanya yarabyejeje cyane ariko n'amategeko yabyo cyane ari uburenganzira ariko yego ko muyirenze se nyine murambaje iki murambaje iki ariko uzasanga umwigisha w'irangamimerere hariya mu murenge mu kimuyobozi avuga ati aho kugira ngo mukubite namafuni ibyo ku ruhande rumwe byari byiza ni muze tubatandukanye ntabwo mbizi jyebo mu kinyarwanda mwarindaga mujya gukubita amafuni se mugira ibiki ntabwo tubizi mu njishi n'umuheto ntabwo tubizi ko umwambi bawurasa ukicira hariya ngo ni uburenganzira bwawo guteze bw'umwambi utongerwa n'uwo wurashe cyane umwana utagira kumutongera igihe utera inda ugakomeza kumutuka umutongera igihe ukura kuza ntabwo harimo kuzamo kakabariro simbizi njyewe ntabwo ndimo waje kumbaza rero urabaza ibikuru tubutaho uzajya ubaza ibijyanye n'ibyo ariko noneho reka mbwira abagukurikira kuko wowe urakora umwuga wawe urabariza abandi no kubaza nyine ibikuruta ariko ndashaka kukubwira ko bya bintu abantu barimo kugenda basuzugura ko ntacyo mbivuze nabikora cyangwa sinabikora si ubundi arabinsabira iki kucyashyira ku nkeke y'ibyo bintu ariko ukwiye kumva impamvu nyine abigusaba ni yo kamere niko tumeze namwe niko mumeze nicyo mwaziye kugira ngo mufatanye mugire icyo mubyara ubu rero umuntu aza kubwira ati wiza kunshyiraho inkeke anahamagare kuri nuza ati aho amboza ku nkeke buriya iyo bakiriye ikirego cy'umugore uvanga umugabo ngo yamfashe ku ngufu cyangwa yamuhohoteye ishingiye ku gitsina abantu bashakanye yamuhohoteye undi ariko nabwo kurinda kujya kuba uwo mugabo nawe afite ikibazo kuko mu kinyarwanda ntawe ukamenya atagaje atagaburiye kandi yego atashoye mu iriba ryiza ry'amazi y'umunyu ashyushye biniwe rero nta nubwo yanga kwima iyo ubwayo yishakira imfizi yagaje ese ubundi abagabo nabo bahagaze mu mwanya wabo bakareba ku bindi biri bwanjye agaza ariko hagaza koranyiza wajya gukamutakoranyije se bigakunda ntabwo byavamo
Watsimba gusa uhoroshira ya yitsimbe kubite ngubite mutwe kubite mutwe oya eh eh tuzo se nayo matako nindu ubifite yo kugira ngo bakomeze itsimbe kubite nuwanda nabwo ruguhondagura nukwagaza ushimashima gusa maze umuntu agaseka gakwenguruka kuzamuhagarika ahubwo guseka bikaba ari byo bibaye ikibazo ikibazo ibindi rero ntabwo ari iby'irwanda si iby'irwanda birinze kuzamo icyo cyo cyuko bamuhote bamugize ku nkeke byapfuye kare ariko nuwe nawe ijya kuvuga ati yewe nk'abantu kuki abantu benshi ariko abwo abantu mbe bumva mwumvise none ubwo mwumvise ngize nguke Ruganzu yari afite umugaragu nyina akitwa Bumva ati none mbe bumva wumvise ati numvise Nyagasani none ubwo wumvise ngize nguke atugize ngo ningire gutya na gutya ngenze nkena atararuha bimubwira none abarundi bati mbwire gito cyundi gito cyanjye cyumvireho cyangwa cyanjye cyundi cyumvireho abarundi bazabimbwire nziko badukurikira ariko ni ukuvuga yuko babwirwa benshi nanone akumva beneyo abanyarwanda niko babivuga nabona mwakebutse ese ubundi mu buzima bushingiye ku muco harimo igihombo mwumvise mu gihombo sinabwiye ko ibirango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho ari Imana inka n'ingoma hanyuma kandi ko ari izo ngoma cyangwa n'izo nka bazivuga barenguriza kuri benezo inka zigira nyirazo baguha amata bati tukwakirire bati zingana nyirazo sibyo ni ukuvuga yuko ni nk'aho uwo muntu aguhaye ubuzima bwe bwite ubwo aguhaye amata y'inka ye sibyo rero ntabwo ari nka bavuga nk'inka baba barenguriza kuri benezo yego ntawukama rero yataye mwaragiye se kandi mukaragira urwuri rwiza mukareba ko zidakama hanyuma se ariko nshakise nanarekera aho ngaho oya tube turetse gupfundika nabazaga nti kuki muri sosiyete nyarwanda umudamu avuga ikibazo cyangwa umugore nimwe mu byica izo mvugo zanyu umudamu ni iki cyose se la dame umugore umugore agaramira umugabo yego umugabo ahigamira umugore injishi n'umuheto wumvishe ko ari indatandukanywa bigafora bigaforora bikarasa kandi bigahamya n'abana bafite umumaro batazahusha intego y'igihugu y'ababyeyi y'u Rwanda dana dame harimo iki ngo yesi yego si rero jyewe ngo umudamu wanjye umudamu wawe savindurwa umugore wanjye mva kandi mbwira iyo uvuze umudamu wanjye bireme iki njyewe iyo mvuze injishi yanjye wumvishe ko bijyana ku njishi n'umuheto kandi wumvishe icyo umuheto n'injishi bikora n'imyambi umudamu wanjye wowe bivuga iki bipfira mu mvugo mukoresha kuva none nzayamvuga injishi kuva none sheri wanjye wavuze umukunzi umukunzi wavuze umukunzi wanjye niba mutarashakana aho umushakaniye wavuze injishi ku wumva bifite icyo bivuze wavuze umuheto ku wumva bifite icyo bivuze twatangire ku buringaniye n'ubwuzuzanye umutware yego agutware nawe utwarwe ariko n'umutware yemere kugirwa inama kuko natwara nk'ikiraho kitagirwa inama kidafite umutima rubandiza izamubona nk'ikiraho nyine kandi n'imana ntizamutinza nagira ngo yanze kugirwa inama wabyumvise yego koko mwabantu mwe bitwaye iki ko umugabo yita umugore we umutima w'urugo rwanjye reka turabifite no mu bahanzi mu ndirimbo zacu umutarutwa injishi yanjye nyir'urugo bene urugo abikambere cyane mbese abo mu rugo bariyo yewe reka mbaze nyir'urugo erega ibyaha si ibyanjye ari umugabo ubivuga kandi nukuze data bivuga nanjye ubu nikomeza cyane nukuze mbona data sogokuruza bavuga injishi nanjye uwanjye mwita injishi anyita umuheto erega uko mut
turere niko tuzakura ibibazo muri mu gutaka ha biterwa n'imiryango itagifite ireme cyane urugo rutagifite ireme ese ubona ko naje hano kugira ngo mbe imashini yawe uhora bwizi usaba buri kanya watsa watsa uzimya watsa uzimya wewe nabwo ariko bigenda urugo rudaterwa urubariro ruragwa nta kindi cyere kirabura gihuza umugabo n'umugore atari kubaka urwo rugo muri ubwo buryo erega barongoranye ntibarungurirana aho yanyuze ntihaca urwango ahita anyuze se urahaca kumino misi imwe muri bo yitora ariko abarongoranye ntibarungurirana uranga kandi ko ayinyuza aho igomba kunyura irajya kunyura handi uzajya kuvuga ngo yonye urataka iki uzajya kuvuga ngo ntakigugire akayihayeho ariko nawe kugira ngo bikunde hari icyo wari ukwiye gukora yego hari umukamyi mwiza ariko hari n'inka nayo mbese ishima umukamyi ikamumenya ariko no kumenya nabi bisaba igihe ntabwo ari iby'ako kanya abantu barashakana bimeze bite amakona atandatu inzira yo kurushinga inyuramo narayavuze hashize igihe kandi nayavuze igihe ntarashaka icyo gihe irya mbere ni ukuba kubaho muriho mu kinyarwanda abantu rero bati turiho tutariho ntacyo turya iyo abantu ntacyo bafite ntacyo batunze baba bariho batariho abantu bashaka ni uyu munsi wa none ingorane nyinshi zinaba no muri za gatanya no mu makimbirane ashingiye ku mitungo kuba abantu ntacyo bafite kuba umwe yaragiye afite intumbero ko abarundi babivuga kintu agambiriye gusa ari ukuvuga ngo iriya kamera ya ntuza nanjye nzayikame iyo modoka ye nzayigamane iriya nzu umushahara we iriki ubwo rero ntagiye kubaka ntariho udashinga ntabyina kuki ashaka kujya kubyina kandi adashinga muriho turiho tutariho wa muhungu wanjye wa mukobwa wagira ngo se ni umuntu yapfuye ahagaze nta mutima iyo nta mutima muzima ugambiriye iby'u Rwanda nta buntu buri muri wowe ubu uriho utariho ubu upfuye uhagaze kubaho abashakana n'abakwiye kuba bariho kubaho kubaho ni iki rero kubana yego kubaho ni kubana umuntu n'abandi ubuzima ni magirirane ngira nkugire baranasuhuzanya nga batyo bati ngira nkugire uwo ni umutoma mwiza cyane nyonga we abanzi baganye nkunda ndushe ariko ibintu nk'ibyo kuki abantu batakibivugana je t'aime chérie ça va ntabwo mbyanze ariko ntabwo mpamya ko bigera hahandi undi azakubwira ngo nta je t'aime inzara temamara ariko rero imfura zakundanye mu buryo bw'u Rwanda zirarindana zemera no kugwa mu mfuruka ariko zitandavuye zitandavujwe n'inda nini zitandavujwe n'iraha ry'ibyaduka ngo dore mbonye ibi ngo none uyu ntabyo gifite oya ntabwo ari byo wamushakiye ukwiye kuba waramushakiye ikindi wabwiwe n'indagu indagu rero zirapfumura zikarenga ibigaragara zikaguha ibitagaragara byo bidasaza uyu munsi abantu barareba ku bisaza nubwo bukire bw'ifatika bushobora kwitera amababa ukagenda ariko icyo washatse mu muntu iyo wapfumuje iyo waraguje iyo wamwereje niyo mpamvu kuruterejwe imana ntago ruramba hanyuma kubaho kubana kumenyana iyo abantu babana baramenyana ukamenya ngo burya rutanga rw'amaboko n'uyu n'uyu arazirimuka arakabuka agira atya ukamenya ngo burya naka wundi mugore ameza atya cisha make agira ntagira menshi ukamenya uko mutwarana ukamenya imiryango ukamenya inshuti z'imiryango ukamenya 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 umuntu n'imico ye ndetse n'ingeso ze ukamenya ko uzabyihanganira cyangwa kutazabyihanganira kumenyana kumvana ikoni rya kane ingo z'uyu munsi nanone zirimo zirasenywa n'ikintu cyo kubyina manyurane miss communication
kutumvana amahenerane ubwo se ushatse kuvuga iki di ngwe ngo ngiki ngo gusugize ngo ne ngo ubwo urashaka kuvuga yuko ngo none ukabikuririza kutumvana hanyuma kumvana kwiyumvanamo niko ndirya gatano yego ha handi umuhungu atangira kugenda yiyumva mu runaka yiyumva mu muryango we mukobwa nawe bikabuko ha handi uhamagara umuntu aho telefone ziziye yego ntuzapfa vuba uzi ko umpamagaye nange nari ngiye kugombagara suka bijya bimbaho eh ubwo bikubaho rero uburagana heza eh ubwo muratekerezanya eh rwose eh niko bimwe muri nduruma kamuhamagara jere muri nduruma kamagara umukunzi wawe icyo abandi bise ngo ni sizye musanse ubwo biba bivuze ngo muri mumvanamo yego mumvanamo ya ujya kumwiyumvisha nawe kwiyumvisha ha handi umuntu ahinguka ngo yewe ngo ntuzapfa vuba ngo uje twakuvugaga ni ukuvuga ngo nubwo aje kubareba kuko yabitekereje ariko namwe nubwo mutahagurutse mu ntekerezo zanyu mwari mwahagurutse mwagiye wabyumvise uko ibintu bikururana ko abantu bakurura abandi kwiyumvanamo narashaka ijisho yanjye mugahe gato nagiraga wenda mvuye mu barwayi ngize gute nawe muhamagara atari kuzi uko nanjye nari ngiye kuguhamagara ku mutima nubwo ibintu byagenze neza nanjye kandi yabigira ndumuvuga kureshya kureshya nibyo byiza noneho kugira ngo wabunde agatima kazajye gahora kari hariho ko gushaka mbese ku buryo atashobora gutuza atakubonye kureshya gutereta rero nabyo biraza kuzana erega dufite ikinyarwanda cyiza kiryoshye rwose buriya rero nicyo nubwo mutanabizi ikintu cyo kuryoherwa n'urukundo cyiza cyane mu rurimi rw'umuntu kavukire urumama nk'uko umwana yonka ibere rya nyina kuva riraryoshye burya nta kintu kiruta umwana amashereka ya nyina niko no mu rurimi rwacu ikinyotere cy'urukundo cyiza kimeze neza cyane ari umwimerere nka ryabere ry'umubyeyi ku mwana ibindi birareremba yego oya ntabwo bigerayo reka hanyuma ikoni rya gatandatu rero hirya yo kwiyumvanamo ni ukubanamo kubanamo umugabo n'umugore ubundi kubaho ni ukubana nusoma ku butumire bwacu isomo ryari ririho ntabwo ari bya bindi by'ibizanana nibyo twakuye mu ubwo bushakashatsi twaranditse ibyo nari naravuze muri ubwo bushakashatsi ngo tuzi ko mu muco w'u Rwanda kubaho ari ukubana umugabo n'umugore bo ntibabana ahubwo babanamo kandi abambariranye ubusa ntibambikana ubusa mwabizirikanye we kuki abambariranye ubusa muri iyi minsi barimo kwambikana ubusa yego kuki mubona ko mwabyinnye amanyurane n'amahenerane aho kujya mu kirambi ngo mujye inama mugishe inama bakuru muterekere mubone gutekana muraguze mu imana ibarengurira umupira w'ubuzima bwanyu warengeyeho mutabona ugaruke mu kibuga ahubwo mukaza kwitaranga hano ku karubanda kuri izi mbuga yego kuki mwebwe abatangazamakuru musigaye muri ba rutwitsi mwabona ruri mu gushya mukajya gutega y'ibi bitara byanyu na za kamera dore twasanze bimeze bitya usika yasanze yambaye ubusa dore yirukanga ku gasozi dore ibyabaye duhari tubaguye gitumo bimeze bityo murarushenye murarushenye ntabwo ariko imana yabahereye umwuga wanyu imana itubabarishe umugore ubona ibyawe byazambye ukirukanyira guhamagara nuza iriya tv nuza youtube naka runaka ukajya gushyira umugabo wawe ku karubanda ukajya gushyira umugore wawe ku karubanda mugabo murarushenye nimubaza abakuru nimuganire se hagati yanyu abajya inama imana irabasanga niba habaye ijambo ribi nimurikirishe ijambo ryiza nimutegereze uburakari butuze bushire akabi karengane n'izuba mumurikirwe n'inyenyeri mwabacwezi mwe noneho mucwere turabacwezi turaba nyakwezi abacwezi abatezi baya mbuto yego nende siyo niyo mbuto muteye kandi murabigira abana banyu batangiye kubona
ejo bizagenda bite bazavuga bati burya ni wacu nuko byagendaga nge wenda kubwira ko ibyo nubakiyeho nibyo nabonye kuri data na mama ibyo nabonye kuri sogokuru na sogokuruza na nyogokuru baracyahari nibyo nabonye kuri sogokuruza rutanga rwo mabuko na nyogokuruza muganga muganga turi kugenda tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu adukurikiye nizere ko baryawe nacyo kubera iki akarengane ikintu uratumvise urumva urumva hantu ubwuzuzanye butandukaniye n'uburinganire ndi kucyumva uzagira abakozi kuri iyi televiziyo yawe noneho muvuga ngo muraringaniye mwese byashoboka ntago bishoboka televiziyo yabaho ntago bishoboka ibyo rero bisenya umuryango ariko ushobora kuba muri televiziyo bitanavuze ko rero urusha abandi ubuhanga abandi bakakumvira icyo koza mukiha umurongo ngenderwa mukawuhuriraho mukuzuzanya ibitari ibyo muraza kurusenya cyane ruri hasi ruri hejuru ninde uvuga bikaba ninde utegeka bigakomera ninde ugira gute n'Imana ariko urashaka gufata umutwe ugira umutima urashaka gufata umutima se ushyire mu gahanga ibi bintu rero nibyo nizo nyigisho ziri mu kintu cyitwa uburinganire nange mbigire gutya uko n'abandi babigira ugasanga n'umugore yareza agatuza ariko bimera kuki mwibi ngibi twita ihohoterwa kuki umugore guhohoterwa kwe kumvwa kurusha umugabo ndabivugira cyane iyo nakoze ikiganiro mwaheza munamunenga bati kuki ihohoterwa ry'umugore ryumvikana umugabo ntiryumvikane ubwashyo twajyanye ikiganiro n'umugabo biza kurangira anafunzwe akurikiranywe n'ibyaha bitandatu ariko harimo icyo gushyira umugore cyangwa se gusebya ku karubanda bino yatuzaniye nyine atubwira ko yafashe nk'umugabo umugore wasambana kuri video call kuki abantu bakunda kuvuga bati ihohoterwa ry'umugore rirumvikana kurusha iry'umugabo kuko nabonye muri message abantu bandika ngo nyamara ngo yabaga ari umugore ngo mwarimwe ku blabla nuko murushye ukoma n'ingasire ubwo aho kuryumvikanishiriza naho ibya mbere se by'ubundi gera bishimaga nabibabwiye izi mbuga zateye ni rutwitsi ikomeye yadutse mu ngo mbibabwire banyamakuru mukunda gukora kuri ibi bintu mwibwira ngo murafasha abantu murimo murabica ntabwo mwebwe mwigize mwiga iby'imitekerereze y'abantu ntabwo muzi ibintu muba murimo kurema mu miryango no mu mitekerereze y'abantu n'imyitwarire izavamo ejo kuko utunga umuntu mikoro niba ari umugabo ejo ukazajya gushaka n'umugore iyo utamushatse umugore arakwishakira ngo nawe avuge ku by'umugabo we yavuze cyangwa umugabo arakwishakira ngo avuge iby'umugore we yavuze cyangwa mbese gutyo umwe ajya kuvuguruza mugenzi we ni ukuvuga ngo ucanye umuriro yego hagaragara rero abantu bawote ariko igikomeye ni uko rubanda igiye kota urwo rugo kandi urugo burya ni mu kirambi mu kinyarwanda ni nta mitaryiriwe mu kirambi ica ikirago hariya aho bataramira umugabo n'umugore muri ryarongorana ntawe urebayo kuki bagiye kubijyana ku karubanda yego ubwo bigendera ku karubanda reka rubanda igote bishe umuco abantu bati iyo udafunga twari kubijyaho n'ikibazo gikomeye cyane nawe wa hanyuma kuki warumbajije nanone taranzanira ikindi n'icyambere ntagisubiza kuki ihohoterwa ry'abagore ryumvikana cyane kurenza iry'abagabo ubundi umugabo nyine ni ukururasanira ni ukururinda ni ukururinda n'iyo mibabaro utatse rero n'ubundi yari uwo kurindwa ubwo atatse ni ukuvuga ko atarinzwe yego niyo mpamvu bihita bijyanye regana na kamere kuko abantu bameze urwo rusogo rw'umuteto urusogo rwa ruboga rworoshye cyane rukubitwa n'izuba rugahwama rwabona amahumbezi rukamera neza nyine muri kamere karwo ni ukugirirwa impuhwe ni uko tumeze hanyuma abagabo ni ugukara agashira ahubwo yanavuye no mu byimbo nyine kuko ntabwo yahagaze ikigabo ariko ku rundi ruhande nanone niza nk'inzobere mu by'imitekerereze guhagarara kigabo wigira ndigabo mu byo udashoboye ntugire aho utura imitwaro
birangira nanone byaguturitse umutima yego aho kubivugira rero ntabwo ari kuri izi mikoro mugire mbivuge abantu bibwira ko nabo bavuga bakabihonyahonye kakibwira ko arimo kubikora neza ntabwo mubikora neza rwose mbabwiye n'inzobere mu by'imitekerereze murimo gusenya ingo ni mubireke hari abahanga mu by'imitekerereze mu by'ubuzima bw'imibanire y'abantu n'abandi mu by'imibanire y'abagabo n'abagore marriage therapist psychotherapist bivuze muri zo ndimi counselors bashobora gufasha abantu niba byananiranye gukemukira hagati yabo bombi babiri ubundi jyewe niho nifuzaga kuko iyo barongoranye nta wundi burimo hagati hagati y'izi ntoki zisobekeranye gutya nta kindi kijyamo n'urushishi rugiyemo rwapfiramo ntacyakabaye ntawakabaye ajya hagati y'umugabo n'umugore barongoranye kuko barongoranye ntibarungurirana ariko none ubwo byanze haraba imana yagennye haraba umuco wacu wagennye imiryango inshuti za bugufi nibyanga noneho abantu wenda banagana n'inzego zabigenewe za leta zikagira inzira zibinyuzamo by'amaburakindi kuko nabyo iyo bagezeho bikomeye barongera bakabicaza bati mwongere mu biganire kuko murashaka gutandukana ariko ikibazo naje gusanga nyine ibyo ni umuhango ukorwa n'umugenzo umuhango ubundi wari mwiza ariko umuhango wari watereye agaciro ibintu kubikorera icyo gusa ngo byitwe ko byakozwe kandi ntacyo biri butange byiswe umuhango nabyo ntabwo ari byo kandi ubundi umuhango uduha kugira ibyo duhanga tukatubasha no guhangamura ibyo ibyaduhangaye ubwo rero navuga ko ari icyo kibitera ni muri kamere ka kigabo ni muri kamere ka kigore nicyo kibitera ariko nabwo ingorane aho zibereye rwose yaba umugabo yaba n'umugore ntawe nshima ntawe umuco wacu ushima ntawe imana y'u Rwanda ishima ntawe abakuru bashima abazima bacu batazima kwajya gutaranga iby'umuryango ku karubanda ubwo wishyize rero ku karubanda hamara ukubone urubanza rurabaye nta n'irindi genza cyaha rigihari hamura uburane rero wavuga nk'abandi buti yatabwa muri yombi hari kuba ari ikibazo gikomeye inde uwo mugabo bahuze biriya ku mudamu we umugore we njyewe ntabwo navuga ngo iyo adafungwa cyangwa iyo afungwa ahubwo iyo atabivuga iyo atabivugira hariya nicyo najyaga kuvuga none rero ruba rwarabaye yego uruvuyemo ntimurubonye se cyane mwaretse gukomeza kurukongeza se ariko ubu nta viyuzize ubu iki kiganiro ariko nta viyuzi kizabona reka nzarebe ibiganiro dukora na buriya nta viyuzi bibona birazibona kuko tudatwika mbese ntabwo abantu bareba njye nzi ko hari n'abantu banyotewe ijambo rizima rikiza banyotewe iby'ubwenge bihonora banyotewe ibintu by'u Rwanda ariko babuze aho babivoma ubu si ukoze ikiganiro cy'umuryango cyerekana uko umugabo n'umugore bakwiye kuba babana ko bakwiye kuba barera abana babo uko mbese umuryango wubakwa ukaba umuryango uzigirira umumaro ukagirira n'igihugu akamaro burya abantu ntibakireba abantu se ahubwo barabizi uzi ko n'abantu benshi dufite uyu munsi bubatse ingo ari abantu batabona ubwo burere bw'imiryango kubera ingaruka z'ibyabaye mu gihugu cyacu jenoside intambara abantu benshi bagasigara ari imfubyi zirera cyangwa zirera izindi bityo izo mpanuro ntazo yabonye ubwo buntu bwo mu ibere rya nyina nta biyonse azonse iki n'abatonse se ntibarenganye urashakamo umuntu urukundo nawe atakunzwe umuntu atanga icyo yabonye icyo utabonye ntabwo yagitanga uyu murenganya uwo rero we yarakeneye umupfumurira akarenga ku bituma barimo ni iki gituma tubyina amanyurane kandi ubundi twaragendanaga mbere akerekana rero agatuma ba bantu babona inzira yaho bashobora kongera kunyura nabivuze mu buryo bubiri mu rwego rw'imitekerereze imyitwarire y'abantu ubuzima bwo mu mutwe hanyuma amarangamutima yabo hanyuma nanone bivuga no mu rwego rw'umwuka mu mwuka w'umuntu hari ibiba byaguteye hari abazimu batagira giterekera hari imiryango nayo itubaka kubera ko hari ibibi mu miryango yabo hari urukurikirane rw'ibituma batubaka bahanuje se nkore rero kuri uwo mugabo byagendekeye bityo nkore ariko no ku mugore we ibyiza
bajyaga kwikebuka kandi n'ubu nibaza ko nta kirarenga n'ubwo abafunze baramutse begereye inzego zibishinzwe bati turumva tugarura gatima turumva rwose twasubirana turumva nibaza ko batabyanga hari nibaza niba kandi byaba byarenze ihaniro itegeko rikaba rigomba gukanyaga mu gihe runaka nabwo kiba ari ikinyafu kigihe runaka kakanyafu kakemerwa igihe runaka noneho umuntu akavuga ati hapfuye ntihazongere gupfa bagasubirana umwe avuga ko yafunzwe kubera mugenzi we ukuma byaje kubera iki nta kintu i Rwanda kigeze gitandukanye umugabo n'umugore ku buryo batasubirana nakubwiye aho yanyuze ntihanyura urwango igihe umwe muri bo yifuza ko batabana nuko tagifite umutima baramutse agaruye agatima k'i Rwanda se agasubiza agatima impembero wagira ngo erega ntawanga ikiza arakibura burya aramutse amenye uburyo yahinga agasani muri we kwihingamo agasani ninga agasani akagahinga no muri mugenzi we ninde wabyanga se akeneye ubimumenyesha rero akeneye umupfumurira akeneye umurebera abo atabasha kubona kuko we icyo abona ni igihe yego rero inshuti zanjye mudukurikiye ushobora kumbwira uti jyewe ugukurikiye rutanga rw'amaboko winzaneho ibyo by'ubupfumu njye sinjya kuraguza kuraguza kuri kwinshi raguza mu by'imitekerereze yego niba wankurikiye neza genda wigire inzobere mu by'imitekerereze mu by'imibanire y'abantu n'abandi mu by'imibanire y'abashakanye mu by'ukubaka urugo bazagufasha babyigiye ariko b'abanyamwuga atari ibi byateye ngo ndavura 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 kandi nawe ubwo ntacyo yimariye bizagira umumaro cyane itabaza inshuti z'umuryango niba zihari z'i Rwanda naho ubundi bazagutaranga itabaza ababyeyi ese ni murebe babandi muvuga ngo barabubakiye abashingira abaranga nicyo baberagaho ariko ikibazo mujya kureba bari bukwirwa n'amakanzu ngo abo muri guhagarara ni foto ikaza neza ntabwo ibyo bizakora rero cyagihe ndanga nimero dukurikiye za muganga yabyifuza kuzibona ndazishyira hano ku kiganiro ziriho muraza kumuvugisha kugira ngo mukeneyeho inama n'ubwunganizi ku byo twavuze ahangaha wumva mukeneyeho uze kumubona byoroshye reka nshimire by'umwihariko abari badukurikiye bari mu Rwanda hanze y'u Rwanda wumva ururimi rw'ikinyarwanda reka nshimire wowe by'umwihariko uhindutse kubw'ikibazo wari ufite kubw'iki kiganiro imana iguha umugisha cyane kandi bishyaringe no ku bandi benshi kugira ngo kibe cyakiza n'abandi muganga ndabashimiye ku mwanya mujya muha Baraka TV umunsi ku munsi hanyuma uvuze uti nimero urazishyiraho ni byiza hari uwigeze kumbwira atari ko twe hari abatabona twumva mujye munazitubwira ndumva twazivuga hari ni 0788 51 41 77 0788 51 41 77 hanyuma cyangwa kuri WhatsApp ushobora kuba ari mu Rwanda rw'iyo akamenyetso ko guteranya 250 73 93 100 143 akamenyetso ko guteranya 250 73 73 100 143 nizo nimero mwatureberaho niba ari inama abantu bagisha niba ari no kwivuza rega ushobora no kwivuza umubano mu bantu cyane tubivaje abantu benshi abajya gushaka se nabwo ukabanza ugahanuza ukagisha inama rero utavuga ngo sinari iyo mbimenya iyo nza kumenya ko abantu benshi bashiduka babigezemo batabizi imana y'u Rwanda ibatsindira kabi itwubakira imiryango ituremeshe yongere ihoberanishe injishi n'umuheto by'amatane bibambwe rwose ubara umuheto ufoye abantu barase kandi barase imyambi agirira igihugu akamaro nihaza kandi mwe amatega mumenye uko muyategura kwa kundi umuco w'u Rwanda ubigena atari ukwitaranga muzaba mwiyubakiye kandi mwubakiye n'igihugu imana y'u Rwanda ihorana namwe yego murakoze cyane.